nongeye kubasuhuza bene data bakundwa mu mwami wacu Yesu kirisito amahoro y'imana aruta umuntu wese yakwibwira abane n'amwe abane n'abanyu abane n'abategereje kuzaha ishurwa k'umukiza wacu nongeye kubaha ikaze mu kiganiro nkunga udapfa aho tugiye kuganira ku magambo avuga ngo dore imitego irindwi umudifantisite azagutega wayigwamo akagusubiza mu bubata bw'amategeko akagusubiza kuba ikivume ku bwayo mategeko mu by'ukuri ibyanditswe biratubwira mu gitabo cy'abagaratia ibice byaho bitatu umurongo wa cumi ukagera ku wa cumi na gatatu yuko abiringira imirimo itegetswe n'amategeko bose ari ibivume kuko byanditswe ngo havumwe umuntu wese udahirimbanira ibyanditswe mu gitabo cy'amategeko byose ngo abikore biragaragara yuko ari nta muntu utsindishirizwa n'amategeko imbere y'imana kuko ukirana ukazabeshwaho no kwizera nyamara amategeko ntagire icyo ahuriyeho no kwizera ariko rero uyakomeza azabeshwaho nayo cumi na gatatu kirisito yaducunguriye kugira ngo dukizwe umuvumo w'amategeko ahindutse ikivume ku bwacu kuko byanditswe ngo havumwe umuntu wese umanitswe ku giti muri interodikisiyo ndifuza ko tuvuga gato kuri iri torero ry'abagaratia n'abantu intumwa paul yabwirije bahishurirwa kirisito barakizwa buzura umwuka wera ariko agitiri agitirimuka bayudabene wabo baza muri iryo torero bararivangira bamaze kurivangira barisubiza mu migenzo itegetswe n'amategeko uhereye ku mugenzo wo gukebwa kubera iki umugenzo wo gukebwa ariwo wateraga ikibazo cyane mu itorero ni ukubera ko nta muntu wagiraga akise ku mategeko bitanyuze mu gukebwa nkunda kubabwira nsindagira yuko aya mategeko tunarwanira iyi minsi aya masabato byahawe abakebwe kugira ngo winjire mu kubahiriza amasabato byasabaga kubanza gukebwa niyo mpamvu gukebwa ariko kwabaye ikibazo mu itorero ry'abagalatiya iyo bemera gukebwa abayuda bajyaga kubazanira n'ibisigaye byose byo mu mategeko ariko akise yonyine bashoboraga kugira cyangwa icyatumaga babasha kwinjira muri ayo mategeko ni uko babanza gukebwa pawulo aza kubandikira urwandiko rurerure waje chane kou kou vari vari sou wije mou wata givi te djet skwen ama te djeko ku gice cya gatanu arababwira uhereye ku murongo wa mbere ngo ubwo kirisito yatubaturiye kuba aba umudendezo nuko muhagarare mushikamye mutacyongera kuboha n'ububata dore ngewe pawuro ndababwira yuko nimukebwa kirisito atazagira icyo abamarira kandi ndababwira umuntu wese ukebwa yuko afite umwenda wo kurangiza ibyategetswe n'amategeko byose nkuko nabivugaga kugira ngo winjire mu kubahiriza amategeko byanyuraga mu gukebwa ariko noneho umaze gukora icyo kimenyetso cyo gukebwa waba uri mu mwenda wo kubahiriza ibyategetswe n'amategeko byose birababaje ko uyu munsi abantu batakebwe ku mibiri bari gushwanira mu mategeko nyamara niba nubahiriza ibyategetswe nayo byose ariko paul arababwira ngo nimuramuka mwibohesheje uwo mugozi kirisito ntazagira icyo abamarira ariko kandi mumenye yuko muzaba mugiye mu mwenda wo gusohora ibyategetswe byose mu gice cya gatatu yababwiye ijambo ryiza muranyihanganira kwihuta kuko iyi mitego ndashaka kuza kuyivuga nifashishije ibyanditswe urumva ko ngiye ntinda kuri buri kimwe byaza kudutwara umwanya munini kandi nifuza yuko uyu munsi turangizanya n’iby’isabato bato yari yababwiye mu gice cya gatatu ngo ni muko umuntu ukomeza amategeko azabishwaho nayo kubera iki iyo ukomeza ayo mategeko ntuzica rwose ntuziba ntuzasambana yenda uzarinda upfa utagiye muri gereza ariko ari kukubwira yuko umuntu wibohesha amategeko ntacyo ahuriyeho na kirisito azatuma ubaho neza muri ubu buzima azatuma ubaho neza ugenda rwose utagira ubangamiye muri sosiyete ariko niba iyo mirimo itegetswe n'amategeko ariyo wibwira ko izagutsindishiriza mu gice cya gatandatu ubwiye neza yuko uyijyamo ntahahuriye na kirisito ndagira ngo nso me ndangize hano mu gice cya gatanu aho twari tugeze aravuga ngo mwebwe abashaka gutsindishirizwa n'amategeko mutandukanijwe na kristo kuko mwaguye muretse ubuntu bw'imana niyo mpamvu utemeye uyu munsi nayise imitego irindwi umudivantisite azagutega akagusubiza mu bubata bw'amategeko bityo ugahinduka ikivume ku bwayo mu yandi magambo uzaba utandukanijwe na kristo nujya kwibohesha amategeko kuko ni ukoijambo ibitubwiye hano mu ya gatanu umurongo wa kane mwebwe abashaka gutsindishirizwa n'amategeko mutandukanijwe na kristo kuko mwaguye muretse ubuntu bw'imana naho twebwe kubwa umwuka dutegereje kuzakiranuka twiringiye ko tuzabiheshwa no kwizera ikibazo kubera ko abantu bibohesheje amategeko batigeze bagira kwizera kubasha kubatsindishiriza ibi ni ibintu bibagoye kubyumva kuko n'iby'umwuka kandi bigishijwe ko muri bo nta mwuka upfuye urimo uhindurwa muzima iyo bizeye kirisito kandi uwo mwuka ariwo uhabwa ubugingo buhoraho kuva umunsi wizeye ntabwo ubugingo buhoraho buri muri aveniri tuba ufite uyu munsi ijambo riravuga ngo umwizera ntazapfa na gato bene data ntabwo tuzamenya urupfu umuntu w'imana petero niwe wigeze kuvuga ari kuvuga ku by'urupfu rwe avuga yuko igihe cye cyo kugenda kigeze kuko agiye kwamburwa iyi ngaya nibyo koko tuzamburwa iyi ngando ibora tuzamburwa iki ngiki gipfa ariko uhawe undi wabyawe n'umwuka ntabwo azamenya urupfu habe na gato kuko uwo nguwo azasohoka muri iyi ngando ajye kubana na kirisito mu by'ukuri ijambo ry'imana ridusobanurira mu gitabo cy'abaheburayo cumi na rimwe yuko abapfuye bakizera bose nubwo bavuye muri iyi ngando nabo ntibarakahabwe ibyasezeranijwe ngo ahubwo imana yatugambiriyeho ikiruta ki ikiruta kuba cyiza kugira ngo batabihabwa tutari kumwe ariko ibyo ntibivuze yuko batariho mu maso y'imana bariho bafite aho baruhukiye ariko hari igihe cyagenwe cyo kuzahabwa ibyasezeranijwe arakomeza rero mu gice cya gatanu akavuga ngo naho twebwe ku bw’umwuka dutegereje kuzakiranuka twize twiringiye ko tuzabiheshwa no kwizera kwizera kirisito bituma ukura amaso ku gukiranuka kwawe wowe ubwawe ukizera gukiranuka kwa kirisito Yesu akagusohoreza muri wowe niyo mpamvu kuvuka ubwa kabiri byitwa gupfa ku muntu wa kamere wowe urapfa kirisito akabaho muri wowe kuko twebwe muri kamere yacu turabanyabyaha niyo twabyiforusa gute ntidushobora kugera ku gukiranuka kw'imana ahubwo twizera kirisito akagenda yica ingeso zacu za kera kugira ngo we abeho muri twe webwe niyo mpamvu paulo yavuze ngo nabambanywe na kristo none uyu munsi ndiho nyamara sigyewe uriho ahubwo ni kristo uriho muri je turasoreza kumurongo wa gatandatu muri kristo gukebwa ntacyo kumaze cyangwa kudakebwa ahubwo ikigira icyo kimaze ni ukwizera gukorera mu rukundo mwene data waramwizeye mbese uramukunda mbese ariho muri wowe cyangwa ufite inyuguti wirirwa uburanira uteranira amagambo utukanira nyamara ubuzima bwa kristo butariho muri wowe hejuru yavuze ngo nimukebwa muzaba mufite umwenda wo gusohoza ama itegeko yose ibyategetswe n'amategeko byose ariko hano hasi ku murongo wa gatandatu adusobanuriye ko gukebwa ubwabyo ntacyo bimaze mwibuke gukebwa ni umuryango winjizaga abantu mu mategeko ya mose mu isezerano imana yahaye mose umuhuza w'isezerano rya kera ngo arishyikirize bene se arishyikirize umuryango wa isi wose ariko mu buzima busanzwe umuntu ashobora guhitamo gukebwa kubwe kuko abishaka jisite nk'uko abantu akora cirikosiziyo mu buryo busanzwe ibyo ntaho bihuriye no kwizera ntabwo bivuze kuri yawe wakebwe ku bwende bwe ku bushake bwe afite umwenda wo gusohoza amategeko ariko niba ubikoreye kubaha imana ufite umwenda wo gusohoza ibyo amategeko yategetse byose aya niyo magambo nifuje gukoresha nka interudikisiyo kugira ngo aze kudufasha bene data kumva iyi miryango irindwi cyangwa iyi mitego irindwi uzasanga abantu baboshwe n'amategeko badutega kugira ngo badusubize kuba ibivume badusubize mu bubata bw'amategeko duhinduke ibivume ku bwayo iyi mitego irindwi ni uyimenya uzabasha uza kuyirenga kandi uzabasha gutuma imana ibona ikisubizo yitutse nkuko uwanditse imigani yanditse muri makumyabiri na karindwi cumi na rimwe aravuga ngo mwana wanjye gira ubwenge kandi unezeza umutima wanjye kugira ngo mbone icyo nsi ubizuntutse iyo umuntu ari kubwira abantu gusubira mu bubata bw'amategeko nta gitutsi kirenze icyo ku musaraba wa kirisito aba arimo akoza isono umusaraba wa kirisito yerekana ko ntacyo kirisito yakoze kuko n'ubundi haracyariho rya sezerano kirisito yaje gusohoza yesu yaravuze ngo ntimutekereze ko naje gukuraho amategeko ahubwo naje kuyasohoza tufulifiri naje kuyuzuza naje kuyasohoza ibyo kirisito yashohoje ugashaka ko abantu babisubiramo kujya kubisohoza iyo rero ya rentodikisiyo cyangwa iri buriro niba ariko nabivuga kugira ngo bize kudufasha kumva ibikurikiye kandi mwene data uru rwandiko rw'abagaratia kuko rwandikiwe itorero ryari ryaratewe n'abajidayiza bashaka kubasubiza mu migenzo ya kiyuda niba ugifite konfiziyo mu bijyanye n'amategeko ndakurarikira gusoma igitabo cyose cy'abagaratia kuko urwo rwandiko nicyo pawuro yarwandikiye ndakurarikira gusoma urwandiko kuko rwandikiwe abari baboshywe n'amategeko byabananiye kuyarekura bari bari mu isezerano rya kera bashaka kurivanganira ishyauwabandikiye abandikira ibintu bituma umuntu yasobanukirwa isano y'amategeko n'isezerano ryo kwizera umwami y'esu nka kurarikira gusoma igice cya gatatu cy'abakora into ba kabiri cyose ibyo bice nta kabuza uzamenya icyo umwuka ari kukubwira mwami wanjye kandi mwana yanjye tuguhaye ikaribu muri aka kanya tugiye kumara tuganira reka ubane natwe utugirire neza ntaba ari twe ndakwinginze mwene dada tugiye gukurikira icyamukazi mu mugutwi kwe rwose icyamuka mu mugutwi ko abigishijwe kugira ngo akanya tugiye kumarana kamubera akanya kumva ukunguka mu byawe kandi yumvuke mu kugukunda yumvuke mu kukumenya wanjye ndakwinginze kugira ngo ibinganye kabe ibyo kuduteranya n'abavandimwe baba muri iyi myizerere gusa ahubwo biba ibyo kukuzanira iminyabokirisito ababohewe muri ubwo bubata ndakwihindunze ujye unyura muri ubu butumwa ubabohore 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 ariko utababohoreye kujya kwivanga mu byiza ahubwo babohoreye kugira ngo bagukorere riburema kuko wavuze ngo umurimo wawe nta wundi ni uko bizera uwo data yatumye ngaho bana natwe tugirire neza kandi aka kanya katuye bera ku mumaro mu izina rya kirisito yesu dusenze twizeye amen amen umutego wa mbere azagutega waba udasobanukiwe n'ibyanditswe ndetse n'aya masezerano uko ari abiri nk'uko twatangiye tuyavugaho niba utarahereye aho twahereye bishobora kukuvanga ariko aho twahereye twatangiye tuvuga ku bagore babiri dusanga mu gitabo cy'abagaratia ibice bine tutaratangiranye wajya gusoma abo bagore babiri umwe agereranwa n'isezerano ryo kuri sinayi ari we hagari witwa inshoreke wa kabiri akagereranwa na Yerusalemu nshya ari ryo sezerano rishya rigereranywa na sara ariko aho asoreza icyo gice asoza avuga ngo senda inshoreke n'umuhungu wayo kuko umuhungu w'umugeni atazaraganwa n'umuhungu w'inshoreke inshoreke nta yindi ni sinayini byayikomotseho byose twatangiye tuvuga ubushize ijambo ryerekana uburyo ki amagambo y'isezerano rya kera cyangwa se the wades of the covenants ni amategeko icumi ni amagambo dushobora gusanga hano mu gitabo cyo kuva igice cyaho cya mirongo itatu na kane ku murongo wa makumyabiri n'umunani haravuga ngo amara nayo n'uwiteka iminsi mirongo ine n'amajoro mirongo ine atarya umutsima atanywa amazi uwiteka yandika kuri bya bisate by'amabuye amagambo y'isezerano ni yo ya mategeko uko ari icumi bene data igihe munsi yari ari hejuru ku musozi yaganiraga n'imana imana ngo yandika ku bisate by'amabuye amagambo y'isezerano ari yo ya mategeko icumi niyo mpamvu andi mategeko yose dusanga mu isezerano rya kera ni ayaje kurambura buri tegeko ryo mu mategeko icumi buri tegeko ryo mu mategeko icumi rifite andi mategeko agenda arirambura avuga ibyayo neza neza urugero nidufata itegeko ry'isabato uzasanga hari amategeko menshi cyane tudasanga mu gitabo cyo kuva ibice makumyabiri ariko ayo mategeko yaje aje kurambura ibijyanye n'umunsi w'isabato wayasanga mu kuvayo wayasanga mu barewi yaje aje kurambura ibijyanye n'itegeko ry'isabato imana yarababwiye ngo ujye wibuka kwezi umunsi w'isabato ariko se ubu uwo munsi wezwa gute uko wezwa byari bikubiye mu yandi mategeko yaje aje gusobanura itegeko ry'isabato ariko ryo riri mu magambo icumi y'isezerano rya kera niyo mpamvu udashobora gutandukanya amategeko icumi yo mu isezerano rya kera ngo uyatandukanye n'andi magana atandatu n'atatu yo mu isezerano rya kera kuko yose hamwe yari magana atandatu na cumi n'atatu mbere rero umudivantiste azashaka kuguta turamo muri kuvuga ku isabato kuko iyo, iyo tuvuze amategeko urebye humvikana isabato muri iri torero hanyuma umutego wa mbere azaguturamo ni umutegeko uvuga ngo amategeko y'imana ahoraho iteka ryose the law is it ahoraho iteka ryose ntago ajya ahinduka kuko abadifantiste bizera yuko aya mategeko yahozeho no mu ijuru imana itararema n'ijuru n'isi kuko amategeko y'imana bizera ko ariyo yerekana karagiteri y'imana bityo amategeko yahozeho na mbere y'uko ahabwa munsi muzi igitabo bafite cyitwa intambara ikomeye ufite n'itewori ndende y'intambara ikomeye ariko ahantu itangirira ni uko ngo satani ya yaburekinze cyangwa yishe itegeko ry'imana agira ubwibone mu ijuru bityo hatangira intambara ikomeye ariko bene data mu by'ukuri imana ubwayo ni yera kwera ko ayo ubwayo niko kuyidefinisa niyo mpamvu umuntu wese wisanze mu maso y'uwiteka yahitaga amenya ibyaha bye bitanabaye ngombwa ko imana imuha amategeko muri bukayi remiya ajyi amaso guhishurirwa imana yaravuze ati ndu munyamunywa yanduye nda rigitirahe ubona biramurenze si uko abibonye mu mategeko ahubwo iyo ukubiswe n'ubwiza bw'imana nibwo wimenya uburyo uri umunyabyaha ntago ari ngombwa ko uba ufite inyuguti ku gira ngo umenye k uri umunyabyahe ugeze mu kubaho kw'imana iyo teori rero yuko ngo amategeko yahozeho memu no mu ijuru mu ijuru mbere yuko adamu aremwa mbere yuko ibintu byose bibaho abadivantiste bizera yuko isabato nandi mategeko byahozeho ngo naho ubundi nta cyaha satani yaba yarakoze niba atara ataraburekinze itegeko bene data ikingiki cyarushijeho kumpishurirako koko bigoye ko waba muri iri dini ngo uhishurirwe gukizwa n'ubuntu kubwo kwizera kubera ko ntabwo bamenya ko ari abanyabyaha kuko bahuye na kristo bamenya bjaha bjaha ko ari abanyabyaha kuko byanditse mu mategeko niyo diferensi y'agakiza kigishwa mu matorero ya gikristo n'agakiza kavugwa mu badivantiste ku mudivantisite hatari ibisate bibiri by'amabuye ntibishoboka kumenya kuri umunyabyaha naho ku bandi bakristo hatabayeho umwuka wemeza iby'icyaha nk'uko umwami yesu yabivuze ntibishoboka kumenya kuri umunyabyaha kuko umwami yesu yaravuze ngo uwo mwuka wukuri naza niwo uzatsinda bisa bemeze iby'icyaha bene data niyo mpamvu kuvuka ubwa kabiri igihe Yesu abisobanurira niko demu yaramubwiye ngo nutabyarwa n'umwuka ntabwo bishoboka ko uzaragwa ubwami bw'imana umwuka aragutsinda akwemeza iby'icyaha ntago ari amategeko agutsinda rero nk'ijuru nta mategeko y'imana yari ahakenewe ega unabitekerejeho amategeko y'imana aravuga ngo urajye wubaha na nyoko abamarayika bari bafite itegeko ribabwira kubaha se na nyina ijambo ry'imana rikatubwira ngo ntugasambane bari bafite itegeko ribabuza se gusambana hagati yabo ayo ni amategeko yandikiwe abantu ku bw'icyaha niko bibiri tubwira ngo amategeko yaje hanyuma ku bw'icyaha ntabwo icyaha kidahari nta mategeko yari ahari imana idufashe kuvangura ibintu by'inyuguti n'ibintu by'umwuka kandi ndatekereza ko ari ibintu bisa nibizagorana cyane kuko byavangavanzwe kugera ho uyu munsi hari abantu bizera yuko tudafite amategeko tutamenya ko turi abanyabyaha rero iki kintu cyo kuvuga ngo the low is itano cyangwa amategeko yahozeho kuva mbere hose gihishura kutamenya imana kwa madamu witi wabahaye iri tegeko ry'isabato iyaza kumenya imana yari kumenya ko iyo uhishuriwe kirisito ibyo byonyine bikwereka ububi bwawe nta gukeneye andi mategeko ariko reka tubirebe mu ijambo ry'imana turebe uburyo aya mategeko yagize itangiriro akagira n'iherezo aya mategeko yari afite igihe yagenewe agomba kumara abagarati y'igice cya gatatu umurongo wa cumi na karindwi kugera ku wa cumi n'icyenda ibyo mvuze ni ibi ni uko isezeranimana yasezeranije mbere ritakuweho n'amategeko yaje hashize imyaka magana ane mirongo itatu ngo aryice cyangwa avuguruze uwarisezeranije kuko iyo umurage uva mu mategeko waba utakivuye mu byasezeranijwe ariko dore imana yawuhaye abrahamu iwumusezeranije none se amategeko yazanywe n'iki yategetswe hanyuma kubwibicumuro kugeza aho urubyaro ruzazira unyumve neza umfashe nubona akanyi ibi bintu uze kubyisomera njye ndi kuvuga nirukanka kugeza aho urubyaro ruzazira urwo byasezeranijwe kandi yahawe abamarayika kugira ngo bayatange umve icyatumye amategeko ahabwa abamarayika y'ika nta garu kugira ngo ubwabo bayubahirize ni ukugira ngo bayatange turi ku murongo wa cumi n'icyenda ngo amategeko yaje hanyuma ku bw'ibicumuro kugeraho urubyaro ruzazira urwo byasezeranijwe kandi yahawe abamarayika kugira ngo bayatange bayahe umuhuza mu ntoki nawe ayaha abantu mwibuke umuhuza hano ni monse niwe wari umuhuza w'isezerano rya kera madamu wayita yigishije ko amategeko yari ahari no mu ijoro ariko itwa imana itweretse ko ijambo ry'imana ritweretse ko amategeko kuri aburahamu ntiyari ahari ahubwo yaje nyuma y'imyaka magana ne mirongo itatu nyuma y'imyaka magana ne mirongo itatu aburahamu asezeranijwe igihugu urubyaro bya bindi byose twabonye nibwo amategeko yaje ari kuvuga ngo isezerano aburahamu yahawe ari ryo sezerano rishya dayeli abo twabanye muri teme ivuga ngo umukristo nisezerano rya kera barabizi twaganiriye cyane kuri ibi bintu iyo teme turacyayikomeje turacyari kwiga uburyo kirisito we rubyara burahamu yasezeranijwe haleruruya kuza kwa kirisito niko gusohora kwisezerana burahamu yahawe rye urubyaro kandi noneho rwa rubyaro rundi ruzaturuka mu kwizera kirisito yesu hanyuma ahangaha muri iki gitabo tubonye igihe amategeko yaziye yaje nyuma y'imyaka magana ne mirongo itatu nyuma kandi, ya aburahamu kandi yagombaga kugeza aya magambo n'ubishobora uyisomere yagombaga kugera aho urubyaro ruzazira urwo byasezeranijwe kandi urwo rubyaro nyine ni rwo kristo yesu ayo mategeko mu ntambar ikomeye madamu wit yemeza ko yari ariho mu ijuru ngo abamarayika bari bayafite ubwiza ubizab'imana buhagije abamarayika kugira ngo bamenye kwera kw'imana babaga baba muri presence y'imana ntabwo rusuferi yari akeneye kumenya ngo imana yangaii ikunda kiriya ubwiza bw'imana bwari umucyo niyo mpamvu ijambo ritubwira muri yerusalemu nshya christo wubwe ngo niwe uzahabere umucyo uwo mucyo urahagije kugira ngo abantu bamenye ibigomba gukorwa n'ibitagomba gukorwa hanyuma aratubwira rero aba malike icyatumye bahabwa amategeko ntabwo bayahawe igihe cya burahamu ntibayehawe igihe intambara ikomeye yatangiraga nk'uko yabivuze kuko intambara ikomeye ngo ni igihe yatangiranye n'igihe nyine marayika malike mikayeli atabara kugira ngo ajye kurwanya rusuferi n'abamarayika be abe ni aho intambara ikomeye yatangiriye mu ijuru kandi izasozwa nyine n'igihe cy'imperuka igihe satani azaba arimbuwe nuko bo babyizera ubu turi mu ntambara ikomeye yayindi yatangiriye mu ijuru hanyuma rero ijambo ritubwira ko ayo mategeko yahawe abamalayika atari ukugira ngo bayubahirize ahubwo kugira ngo bayashyikirize mose umuhuza w'isezerano mu by'ukuri yaje nyuma y'imyaka magana ane mirongo itatu aburahamwe asezeranijwe bivuze ko mbere ya burahamwe nta mategeko kuri abura adamu nta mategeko yari ahari muredeni nta mategeko imana yatanze nta n'ibisate by'amabuye wahabona muredeni dayeri hanyuma ngo ahabwe abamalayika bayashyikiriza mose umuhuza w'isezerano ntago rero amategeko yahozeho mu isezerano rya Amini mbere y'isezerano rya kera mbere y'igihe mose ahabwa aya mategeko iyo ni teori ya madamu wayiti marereza yayihaye abantu benshi nabo barayizera none basubiye mu bubata bw'amategeko ikindi nifuza ko tubona aya mategeko ntago yigeze amenywa na sekuruza b'ubwoko bwa isirayeri Eu vou fazer uma de fadas. Ni Abrahamu. isaka na yakobo aya mategeko ntago yigeze agirwa na basekuruza igihe imana yamaraga kubabwira bavuye gutata hanyuma imana ikababwira ko muri iyo nta bazinjira mu gihugu c'isezerano uretse babiri gusa babandi baje bahamya iby'ukuri uburyo babonye igihugu cya kanani ariko bakavuga ngo niba uwiteka twishimira ntakabuza igihugu tuzakiragwa imana yarababwiye ko bose bazashirira muri ubwo butayu uretse babiri aribo bonyine bazinjira mu gihugu c'isezerano igihe bendaga kugera hafi ya kanani mose yarongeye abasubiriramo isezerano ryose ry'imana n'amagambo y'isezerano iyo usomye mu gutegeka kwa kabiri mose yari arimo yibutsa amagambo y'isezerano urubyaro cyangwa jenerasiyo yakurikiyeho nyuma yaba bandi bose bagomba kugwa mu butayu arangije ababwira amagambo y'isezerano mu gutegeka kwa kabiri ibice bitanu nuhasoma uzabona yarongeye akabasubiriramo amategeko icumi yose kuko ariyo magambo y'isezerano nk'uko twabibonye kare ariko umvaho atangirira kubabwira amagambo yababwiye gutegeka kwa kabiri gatanu rimwe kugera kuri gatatu aravuga ngo Mose ahamagara abisirayeri bose arababwira ati mwa mwabisirayeri rimwe ni mwumvamategeko n'amateka mvugira mu matwi yanyu uyu munsi kugira ngo muyige muyitondere muyumvire uwiteka imana yacu yasezeraniye natwe isezerano kuri horebu baso ngo bacu si bo uwiteka yasezeranye nabo iryo sezerano ahubwo nitwe abari hano twese uyu munsi tukiriho wibuke amagambo y'isezerano ni amategeko icumi munsi ari kubabwira yuko isezerano iryo sezerano ntabwo ryahawe basekuruza ahubwo ryahawe bo abari hano uyu munsi abo yavuganaga nabo abo, abo yahagurukanye nabo muri egiputa bakaba bageranye muri ubu butayu hanyuma bakaba bari kwitegura kwambuka abagombaga kwambuka n'iyo generation yavukiye mu butayu hanyuma mose arahamya yuko iri sezerano isezerano rya keraje soma amategeko icumi nk'amagambo y'isezerano ntabwo basogokuruza bari hawe basekuruza ni Abraham na isaka na yakobo nibo bitaga basekuruza rero kuvuga ngo amategeko y'imana aritano ni ukuri iki kintu ne krokeri no gushaka gucurika abantu gashaka kubashyiramo ibintu bidafite aho bihuriye n'ibyanditswe byera edayeri igihe abana ba isirayeli bari baratatanye barajyanywe mu bihugu bigiye bitandukanye hasigaye gusa amoko abiri muri isirayeri andi moko icumi yarabuze abantu baribazaga ngo ariko isezerano ry'imana ririhe ibintu imana yasezeranye na bane natwe igihe twari mu butayu biri hehe icyo gihe nicyo gihe imana yihishuriye yeremia memu na ezekiel imubwira amagambo y'isezerano rishya wumva ukuntu yabwiye yeremia muri yeremia igice cya mirongo itatu na rimwe uhereye ku murongo wa mirongo itatu na rimwe ukagera mirongo itatu na gatatu uwiteye aravuga ati dore iminsi za za nzasezerana isezerano rishya n'inzu ya isirayeli n'inzu ya yuda noneho ababwira ko azakorana isezerano n'ayo mazu yombi bari baracitsemo ibice bibiri ubwami bumwe bubu bwa isirayeli ubundi bubu bwa yuda hanyuma baza guterwa abanyaga abantu muri isirayeli baza na uruvangitirane rwandi moko nibo baje kuvamo abasamariya ariko noneho ubwoko igihugu cya yuda cyo cyari kigihari cyari kirimo amoko abiri gusa abayuda n'ababenyamini ariko imana ibabwira yuko izakorana isezerano rishya n'ayo mazu yombi ngo ridakurikije isezerano nasezeranye na basekuruza agahita puresize abasekuruza yakoranye nabo isezerano rya kera baribo umva umurongo wa mirongo itatu na kabiri ridakurikije rida Free Zeano na sezeranye na baseekuruza ku munsi ukuboko nk'abakura mu gihugu cya igiputa abo yakuye mu gihugu cya igiputa niba abandi munsi yarangaje imbere dukomeze ryasezerano ryange bararyishe nubwo nari umugabo wabo wabirongoreye ni ku witeka avuga ariko isezerano nzasezerana n'inzu ya isirayeri hanyuma y'iyo minsi ngiri ni ku witeka avuga ngo nzashyire amategeko yanjye mu nda yabo kandi mu mitima yabo niho nzara bayandika ngo nzaba imana yabo nabo bazaba ubwoko bwanjye imana yari irimo ibabwira yuko rya sezerano dututu faso bamaze kuryica isezerano ryubakiye ku mategeko icumi yabaye deverope mu yandi magana atandatu n'atatu asigaye bari baramaze kuryica niyo mpamvu aya mategeko n'ubundi yasaga n'atagikurikizwa igihe yesu yazaga ngaho abo bafataga bishi sa ntago bari bakibakorera ibyo bakorera uwishi sa Kubera ko igi Imana yatangaga na ya ubu bwoko nta wundi mwami bwari bufite nta yandi mategeko y'abantu yagengaga iki gihugu iki gihugu cyagendwaga n'amategeko y'imana gusa niyo mpamvu bari bari mu cyo bita tewokrasi mu buyobozi bw'imana buzongera kuba resitore mu gihe cy'imyaka igihumbi y'ingoma ya kristo yenda nitugirirwa umugisha tuzavuga kuri iyo ngoma ya kristo hano ku isi kuko ingoma ya dawidi yasezeranijwe kuzaba resitore kandi ko hatazabu umwami kuri iyo ngoma niyo mpamvu n'uyu munsi kirisito ari umwami ku ngoma ya dawidi nubwo abantu babyizera cyangwa ntibabyizere ubwami bwa kirisito ni ubwiteka ryose yanabivugiye rero mu kanwa k'umuhanuzi ezekiyeri mu gice cya mirongo itatu na gatandatu umurongo wa makumyabiri na gatandatu aravuga ngo nzabahane umutima mushya mbashyiremo umwuka mushya nzabakuramo umutima ukomeye nk'ibuye mbashyiremo umutima woroshye iyo abadiyanti ivantiste bavuga ngo ibuye riri itano ngo ibi bisate by'amabuye biri itano imana yasezeranije yuko izakura amabuye muri bo izabakuramo iyo mitima yomatanye n'amabuye ibyo yabivugaga yerekeje ku mwuka wera aya magambo yasubiwemo n'umwami yesu igihe yabasezeranyaga yuko atazasiga abantu be nk'imfubyi ahubwo azaza bari kuko nibwo amategeko y'imana yabashaga kujya mu mitima yabo binyuze mu mwuka wera akababera amategeko y'umwuka apana amategeko y'inyuguti amategeko y'inyuguti yagiye agira ibintu byinshi by'ibicucu byari bimeze nk'igicucu cy'ibyiza bizaza ariko uyu munsi twe ntidufite igicucu dufite umubiri ariwo kirisito gusohora kw'ayo mategeko haliluja ibimwe neda hata niba ushaka kubicukumbura no kubisobanukirwa birenzeho nakurarikira kuza gusoma witonze igice cya munani cy'igitabo cy'abaheburayo aho imana yerekana yuko isezerano rya kera rwose ryashizeho kugira ngo risimburwe n'isezerano rishya nibyo koko mu isezerano rya kera isabato yari ikimenyetso cy'imana kubakebwe kubakebwe ku mibiri ariko mu isezerano rishya noneho uburuhukiro bwo mu mitima duhabwe

christo yesu ubwe yatwihayeho ikimenyetso aravuga ngo umwuka niwa duhayeho ingwate nta nubwo ari ikimenyetso cya cyakinda urebera hanze ni ikimenyetso wiyumvamo ukajya wumva ko ya ngwate irahari byanyabyo cyangwa ntayihari iyo iyo ngwate ihari rero shuwa ko uri mu rugendo rujya mu ijoro kandi uzasohora aya mahoro isari mwene data mu isezerano rya kera rero uretse n’isezerano rya kera kandi igihe cyose imana yakoranye n'abantu isezerano yabahaga ikimenyetso cy'iryo sezerano yakoranye isezerano na noa imuha umukororombya we ikimenyetso y'uko itazongera kubarimbuza umwuzuru ukundi ikorana isezerano na burahamu imuha gukebwaho ikimenyetso cy'iryo sezerano kugira ngo umaze gukebwa abe rwose yizeye ko yinjiye mu masezerano ya burahamu ikorana isezerano na Mose n'ubwoko yari imbere ibaho isa bato nyuma yo gusohoza umuhango wo gukebwa ibaha isabato batowe ikimenyetso ko rwose bari mu isezerano rya mponse ariko kirisita amaze kuboneka iduha umwuka wayo h'ikimenyetso buri sezerano ryagiye rigira icyawo kimenyetso ikimenyetso uhagazemo nicyo kikwereka isezerano uhagazemo niba uri mu kimenyetso cy'umukororombya uri mu isezerano ryahawe nowa uri mu kimenyetso cyo gukebwa guma mu isezerano nyine rya rindi ryahawe aburahamu rya gombaga kurangira ku musaraba kugira ngo gusohora kwaryo gutangire hanyuma waba uri mu kimenyetso cy'isabato guma mu isezerano ry'amategeko kubera ko icyo ni ikimenyetso cyahawe abakebwe nyabuna ntiwibagirwe kujya kubanza gukebwa kubera ko entere cyangwa umuryango ukwinjiza mu isezerano ry'amategeko nugukebwa genda ukebwe nurangiza muvandimwe ugume mu isezerano rya kera ryahawe mose jye wibuka imigenzo yaryo yose kuko niko mu bagaratiye batubwiye ngo gukebwa bizagushyiramo umwenda wo gusohoza ibyategetswe n'amategeko byose reka rero kino tugisoreza aha ariko ntushaka kucyumva by'ukuri usubiremo igice cya munani cy'abaheburayo aho yakotinze aya magambo yabwiwe yeremia mu gice cya mirongo itatu na rimwe abasobanurira yuko ryasezerano Yeremiya yabahanuriye rishyashya imana izabaha ariryo iri ngiri turimo ukomeze mu gitabo cy'abaheburayo urasangamo ibintu bidasanzwe byerekana yuko ubutambyi bwahindutse bugahindukana n'amategeko ya yagitambye reka turebe umutego wa kabiri eee wenda tutaraharenga usomye n'abakora kabiri igice cya gatatu igice cyose kirakwereka uburyo imitegekere yateraga urupfu yari ifite ubwiza bushiraho ngo niyo mpamvu umunsi yatwikiraga mu maso he kugira ngo abisirayeri batabubona bushiraho madamu wayiti yigishije abadivantiste ko impamvu munsi yatwikiraga mu maso he ngo ni uko habaga harabagirana cyane ku buryo bahinduka impumyi babibonye ariko ijambo rikatubwira muri icyo gice cy'abakora kabiri impamvu munsi yatwikiraga mu maso he ni kugira ngo batabona bwa bwiza bushiraho isezerano rya kera ryari isezerano rifite ubwiza bushiraho kuko imana yari yarateganyije ko igihe kizagera bugashiraho tukinjira mu isezerano ry'ubwiza butajya bushyiraho the fading glory igase da purase ikayisigira the unfading glory ubwiza bwa kirisito yesu ari bwo bwiza bwonyine budafadinga cyangwa butajya bukurwaho mose yagiraga ubwiza bugashonga babureba kugira ngo abantu batabona uko bushonga akitwikira mu maso ngo batabireba ariko ubwiza bwa kirisito ndakwinjiza usome igice cya gatatu cy'abakora into ba kabiri uraza gufashwa uryoherwe n'isezerano kirisito yaduhaye rifite ubwiza butamarwaho n'igihe rifite ubwiza butamarwaho n'ibihe rifite ubwiza butamarwaho no kubana n'abantu cyangwa kutabanaho nabo ahubwo ubwiza bugenda bwiyongera uko turushaho guhishurirwa kirisito y'esu uwo amategeko yose asohoreramo umutego wa kabiri nifuza ko tureba aba bantu batezwe bakawugwamo hanyuma bakaba basigaye bawutegesha abandi buriya ikibazo kibaho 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 ni uko akenshi iyo umuntu aguye mu mutego Kutura, we, hari igihe atiranda konte ahubwo agasigara ari kuwuturamo abandi bantu kugira ngo atarimbuka wenyine nubwo atari ataricyo abagamije ariko icyampa uyu munsi mwene data ugahishurirwa kristo akagukura mu bubata bw'amategeko kuko uyu munsi wayaburanira pe ukajya unatsinda deba zose wagiyemo ariko umunsi uzahagarara mu bwiza bwa kristo mu maso ya kristo ufite ubwiza bushiraho ntacyo bizagufasha kuko kristo we ntimuzabiburana we yar vuze ngo yagiye ku musaraba kugira ngo acungure abantu mu muvumo w'amategeko none wowe uri kuyigisha abantu kugira ngo bagibweho n'uwo muvumo icyama ugahishurirwa kristo uh, umutegwa wa kabiri ntifuza gusobanukirwa kugira ngo nuhura n'umuntu akawugutega uwite kazabonere muri wowe icyo asubiza umuntu uri gutuka umusaraba wa kirisito ni umutego uvuga ngo isabato itangirira muri kireyasiyo isabato itangirira mu gihe cyo kurema ijambo ry'imana bakunda kwitwaza ni iri jambo riri ku mu kuva Daboro reka tubanze dusome kuva makumyabiri umurongo wa munani ijambo rikavuga ngo wibuke kweza umuntu

agahita gahenduka impamvu y'imanza zidashira ngo ese imana yari kubibutsa ikintu itababwiye mwibuke turi kuvuga kuri topu ivuga ngo imitego irindwi umudivantista azagutega wayigwamo ugasubira mu bubata bw'amategeko bigaguhindura ikivume ku ubwayo iyi mitego irindwi rero turi ku mutego wa kabiri numvaga nifuza kuyivuga uko ari irindwi tukayirangiza ariko aho kuvuga ibintu nabi navuga umwe cyangwa ibiri tukazacumbukuriraho imana iza byemera ndifuza ko uyu wa kereyasiyo uza kumvikana neza iri jambo rero ngo wibuke kweza umunsi w’isabato rihinduka ikibazo kuko bakwemeza ko impamvu imana yababwiye kwibuka umunsi w’isabato saa ni uko yahozeho kuva no kuri badamu yewe izahoraho kugera no mu ijuru ngo tuzaba tukiri mu isabato bene data iyo usomye mu gitabo cy'itangiriro ibice bibiri reka yenda dusome iyo sabato bavuga ko yatangiye mu gihe cya kreyasiyo cyangwa mu gihe kirema ku murongo wa kabiri n'uwa gatatu ijambo riravuga ngo ku munsi wa karindwi imana irangiza imirimo yakoze nshira umurongo ku ijambo rivuga ngo irangiza irasoza iraterimina endi irasoza rwose irabirangiza imana irangiza imirimo yakoze iruhuka ku munsi wa karindwi imirimo yayo yose yakoze imana iha umugisha umunsi wa karindwi iraweza kuko ariho yaruhukiyemo imirimo yakoze yose mwibuke naje gusanga uburyo abadifantiste bafata imana samu ikintu cyo kudafata ikintu cyo kudafata umuntu nk'ufite umwuka biryo ngo bige ku kuvuka bwa kabiri ariko umwuka abyawe n'umwuka nk'uko ijambo rivuga ngo ikitabyarwa n'umwuka cyose ntikizaragu ubugingo buhoraho kandi ngo ikibyarwa n'umwuka nacyo ni umwuka bene data byanyeretse ko bituma samuhawe banafata imana aho nk'inanirwa ko akundi ukora ukavunika ukaruhuka ruha hanyuma imana ikaba yari yiruhukije irangije imirimo nyine nk'uko natwe turuha tukayiruhuka ariko ndagira ngo wumve neza uyu wa kabiri ku munsi wa karindwi imana irangiza imirimo yose yakoze ntabwo yari yicumbikiye imana yari iri mu murimo wo kurema ku munsi wa karindwi imana yari ishoje imirimo yayo ikingiki kirasemboriza the finishe to waka ofu gode umurimo w'imana washojwe imana ishoje imirimo yayo wibuke uko yagendaga isoza icyo yakoraga yararebaga ikavuga ngo ni byiza karema ikindi ariko ku munsi wa karindwi ho yari yashoje nta kintu yari yitegereje kurema hanyuma bakabihuza rero n'iri jambo rivuga ngo wibuke kweza umunsi w'isabato mu minsi itandatu ujye ukora imirimo yawe yose ngeze ku murongo wa cyenda aba ariyo ukoreramo imirimo yawe yose ariko uwa karindwi ni wo saa bato y'uwiteka imana yawe turi mu kuva igice cya makumyabiri twahereye ku murongo wa munani ariko umunsi wa karindwi ni wo saa bato y'uwiteka imana yawe ntukagire umurimo wose wukoraho wowe ubwawe cyangwa umuhungu wawe cyangwa umukobwa wawe cyangwa umugaragu wawe umuja wawe se cyangwa itungo ryawe cyangwa umunyamahanga wawe uri iwanyu kuko iminsi itandatu ariyo uwiteka yaremeyemo ijuru n'isi n'inyanja n'ibirimo byose akaruhukira ku wa karindwi nicyo cyatumye uwiteka umugisha umunsi w'isabato akaweza bene data igihe imana yahaga amategeko mose yamuhaye isabato saa bato nk'ikimenyetso kuri ayo mategeko irangije igeze ku isabato imubwira ko impamvu iyo sabati igiye kubabera ikimenyetso nuko ari wo munsi imana yarangijemo imirimo yayo yose ikayuruhuka dore ikintu cyantangaje iyo iyi sabato y'imana uyu munsi imana yaruhutse utangiye guhuzwa n'isabato yahawe abantu wibuke muri kereyasiyo abantu bari bahari na yeva nibo bari mu icyo gihe imana ntiyigeze ibaha itegeko ry'isabato ariko adamu na yeva bari rimwe ku munsi wa gatandatu bwakeye ku munsi wa karindwi imana iruhuka imirimo yayo bivuga ko uwo munsi wa karindwi wari umunsi wa karindwi ku mana mu kurema ariko ntabwo wari umunsi wa karindwi kuri adamu na eva kuri adamu na eva wari umunsi wabo wa mbere cyangwa se niba ubaze nuwo mu bwo wari umunsi wabo wa kabiri bibaye ibyo ariyo sabato y'umuntu isabato yajya ku munsi wa mbere cyangwa ku munsi wa kabiri kubera ko ahangaho imana iri kuvuga irikuvugau yashoje uyu nguyu ni umunsi mukuru w'imirimo imana yashoje ntago ari umunsi mukuru w'imirimo umuntu yashoje sinzi niba kubivuga mu magambo yumvikana adamu na eva baremwe ku munsi wa gatandatu bukeye imana ihita yeza uwo munsi ni ukuvuga ngo bo nibwo bari bakiremwa baremewe mu isabato mu mirimo yashojwe y'imana adamu na eva bari baje kugendera mu bintu imana yarangije mu yindi minsi uko riitandatu bwariraga bugaca ukaba umunsi wa mbere bukira bugaca ukaba umunsi wa kabiri reba neza ku munsi wa karindwi nta hantu bavuga ngo burira buracya ubu munsi wa munani imana burakikomeza akazi oya bwarije buracya ku munsi wa gatandatu bucya ari umunsi wa karindwi w'umunsi nyine w'igihe imirimo y'imana yashorejwe imana yari imaze gusoza imirimo yayo ihagarika gukora ntago yari icumbitse imirimo yayo ngo bukikore yari ihagaritse imirimo yayo ijyanye no kurema yishimira ibyo yaremye imirimo yayo irayirangiza iyi sabato imana ijya kuyiha abisirayeli mwibuke twasomye mu gitabo cy'abagaratia yuko amategeko yaje hanyuma ku bw'ibicumuro iyi sabato yazanye n'amategeko yaje hanyuma ku bw'ibicumuro hataraba ibicumura imana ntiyigeze ikenera gutegeka umuntu kubahiriza umunsi w'isabato kuko ubwe yari ahita yinjira mu isabato bato ahita yinjira mu kubaho kw'imana mu mirimo imana yashoje imana ijya kurema umuntu yarabanje ikora ibindi byose umuntu nibucura mu byaremwe burya yarabanje ikora ibindi byose irangijire mu muntu wo kugendera mu mirimo imana yashoje haliluja ibingibi bene data cyari ikimenyetso cy'uko twe twaremewe kugendera mu byashojwe n'imana ntabwo twaremewe kugira ibyo dusohoza twaremewe kugendera mu byo imana yashoje ku bwacu ariko kuyubaha kwacu niyo mpamvu iyo su yavuze ngo umurimo Imana umurimo w'imana ntoyo ni uko mwizeru wo yatumye barimo bibamba bibaga bakora ibiki byose ngo banezeze Imana irangije irababwira ati reka da umurimo w'imana n'uyu ni uko mwizeru uwo yatumye kuko ubuzima bwose bw'umuntu butangirira mu kwizera uwo yatumye utarizeru uwo yatumye nta mirimo nta mihati nta miruho yatuma ushimwa mu maso y'uwiteka imirimo yose ukorera imana itangirira mu kwizera uwo yatumye kandi uwo yatumye rero ni amategeko yose asohoraho kuko amategeko yaje hanyuma kubw'ibicumuro muri uwo ni mo kwezwa kwacu ijambo ry'imana riravuga ngo muri we twahindutse gukiranuka kw'imana reka dusome rero iri tegeko ko ritari rihari muri edeni usome Imana imaze kubarema ntabwo yigeze ibabwira ngo mwubahe umunsi w'isabato oya yarababwiye rwose ngo mubyare mwororoke mubwire mutegeke ibibi inyamaswa zose biri mu mazi bigira bite nta yandi mategeko ajyanye n'imibereho ajyanye no kwirinda ibyaha kuko icyaha nta cyari gihari ahubwo amategeko amategeko yaje hanyuma ku bw'ibicumuro aba yaho twasomye mu gice cya cumi na gatatu mu gice cya gatatu purito uhereye ku murongo wa karindwi wa cumi na karindwi iba iriya iri kuriya kuri ibyo bintu amategeko yaje hanyuma ku bw'ibicumuro amategeko rero muri yo harimo itegeko ry'isabato ariko se mu kuva igice cya makumyabiri umurongo wa munani ni iki cyatumye imana ibabwira ngo wibuke kwezi umunsi w'isabato bato nkahari ikintu basanzwe baziranyeho turi kuvuga kuri iyi mitego kubera ko aba bantu bakunda kujuba ku magambo cyane akajambo kamwe kagahindurura kagahinduriza kagakwedura kugira ngo gasobanure ikintu ashaka ko gasobanura ni ngombwa kuba witeguye kubona icyo wamusubiza kuri ibyo bibazo niyo mpamvu turi kuvuga kuri aya magambo niba imana batari babiziranyeho mu kuva makumyabiri n’iki gituma imana ikoresha ijambo wibuke wibuke kweza umunsi w'isabato bene data

bageze ahantu batangira kwitotombera imana iri tegeko ry'isabato imana yari ibahaye igihe yabahaga ibyo kurya bivuye mu ijuru kugira ngo bajye barya iminsi yose ari aribyo byaje kwitwa amano nyemerere dusome mu gitabo cyo kuva igice cya cumi na gatandatu turebe igihe ijambo isabato iri jambo isabato nibwo bwa mbere rya ryaparisa mu byanditswe ni mu gitabo cyo kuva ibice cumi na bitandatu turasoma duhereye ku murongo wa mbere aha niho imana yabamanuriye Manu haravuga ngo bava muri eriyimu bakomeza urugendo iteraniro ryose ry'abisirayeri rigera mu butayu bw'isini buri hagati ya eriyimu na sinayi ku musozi wa cumi n'itanu ku munsi wa cumi n'itanu w’ukwezi gukurikiye uko baviriye muri egiputa muri buka ubushize nababwiye yuko aba bantu ntabwo bajyaga babara iminsi nk'uko twe tuyibara ku wa mbere ku wa kabiri ku wa gatatu ku wa kabiri ku wa karindwi ngo bongere batoya kuva ku mboneko y'ukwezi kugera ku yindi mboneko y'ukwezi babaraga umunsi umwe ku wa mbere ku wa kabiri ku wa gatatu ku wa cumi ku wa makumyabiri kugera igihe indi mboneko y'ukwezi izabonekera kandi ntabwo bishoboka kubaha isabato utazi igihe imboneko y'ukwezi yabereyeho kuko uhereye ku munsi w'imboneko z'ukwezi ni naho ubara amasabato akurikiyeho niyo mpamvu ikintu kizakwereka yuko ibi bintu by'iminsi bi bintu by'iki imana atari byo biyiraje ishinga mu by'ukuri nusoma mu gitabo cya daniyeli igihe bari bari muri kaptivite babiloniyene cyangwa se mu bunyage bw'ibabuloni noneho imana yababwiriye mu rurimi bakumva kubera ko bari batuye mu gihugu gikoresha ibyumweru icyumweru kimwe cya kabiri cya gatatu uzasanga igihe yavuganaga na daniyeli yamubwiye iby'ibyumweru mirongo irindwi amubwire icyumweru kimwe ibyumweru

tugeze ku murongo wa kabiri donc nari nchatse juste gukora commentaire kuri iki kintu cy'umunsi wa 15 w'ukwezi gukurikiye uko baviriye muri egiputa iteraniro rya ry'abisirayeli ryose ry'ivovoteramose na aroni mu butayu barababwira bati iyo twicirwa n'uwiteka mu gihugu cya egiputa tukicaye ku nkono z'inyama tukirya ibyo kurya tugahaga none mwadukuye yo mutuzanira muri ubu butayu kutwicisha inzara teraniro ryose maze uwiteka abwira munsi ati ndabavubira ibyo kurya bimanutse mu ijoro iminsi yose abantu bazajya basohoka bateranye iby'uwo munsi kugira ngo mbagerageze wumve turacyari kureba ahantu isabato yaturutse yaje nka tesite daboro ngo kugira ngo mbagerageze yuko bitondera amategeko yanjye cyangwa batayitondera umva kandi kuwa gatandatu bajye bitegura ibyo bajyana iwabo bihwanye n'ibyo bajyaga bateranya inshuro ebyiri mose nta loni babwira bisi bose bati nimugoroba niho muri bumenye yuko uwiteka ari we wabakuye mu gihugu cya egypta kandi mu gitondo niho muzabona icyubahiro cy'uwiteka kuko yumvise mu mwivovotera natwe turi iki ko mutwito tombera mose arababwira ati ibyo biri busohore ubwo uwiteka ari bubahe inyama zo kurya nimugoroba mu gitondo akazi zabaha ibyo murya mugahaga kuko uwiteka yumvise kwivovota kwa nyuma mwivovotera natwe turi iki si twe mwivovotera ahubwo uwiteka niwe we mwivovotera munsi abwira rona ati bwira iteraniro ry'abisirayeri ryose uti nimwigire hafi imbere y'uwiteka kuko yumvise ibyo mwivovota aroni akibwira iteraniro ry'abisirayeri ryose berekeza amaso mu butayu babona ubwiza bw'uwiteka bubonekeye muri cya gicu uwiteka bwira munsi ati numvise iby'abisirayeli bivovota babwira uti nimugoroba muri buryo inyama mu gitondo muzahaga ibyo kurya mubone kumenya yuko arijye uwiteka nimugoroba inturumbutsi ziraza zigwa mu ngando z'amahema zirahazimangiza zira mu gitondo ikime kiratonda kigota ingando ikime gishize mu butayu hasi haboneka utuntu duto dusa n'utubuto duto nk'ikime kivuze kiri hasi Abisirayeli batubonye barabazanya bati iki ni iki kuko batamenye icyo ari cyo ni uko arababwira ati ibyo nibyo kurya uwiteka abahaye ngo murye ni igice kirekire cyane munyemerere dusimbuke tugere ku murongo wa makumyabiri na gatatu arababwira ati ibyo ni nibyo uwiteka yavuze ati ejo uzaba umunsi wo kuruhuka isabato yerejwe uwiteka mwotse icyo mushatse kotsa muteke icyo mushaka guteka ibisaze mu bibike birare bigeze mu gitondo uyu murongo wa makumyabiri na gatatu niyo maso ya mbere mu byanditswe byera y'ijambo isabato imana icyo gihe imaze kubategekera ko ibyo kurya bibagwira bizajya bituruka mu ijuru yabahaye n'umunsi wo kuruhuka mwibuke hejuru twasomye ngo ibyo imana igiye kubikorera kubagerageza kugira ngo irebe yuko bazayubaha ikintu cya mbere yabagerageje ni uwo mutima wamanukaga mu ijuru kuko ijambo ryari ryaba bwiyemo ngo bajye bateranya ibihwanye no kurya kwa buri muntu ejo ntibaraze iby'ejo kuko bizajya bibyuka byaboze yashakaga kubagerageza ngo arebe ko bazitondera amategeko y'uwiteka arangije abikoresha umutsima uvuye mu ijuru iri jambo ndi ndikuritsindagira kuko tugiye kurisoma mu kanya ariko ababisirayeri bacumurira kuri wa mutsima ntibawurya uko ukwiye kuribwa ntibawubike uko ukwiye kubikwa ahubwo bamwe batora ibirenze imirire yabo bukeye babyuka byababoreyeho tesite ya mbere y'umutsima iba irabatsinze kuko bagombaga kujya batora ibyo barya uwo munsi bwacya bagatora ibindi mbese itoze deyiri burede wari uwo mutsima wa buri gitondo wari uwo mutsima wa buri munsi ntago wagombaga kuwusitoka bene data iki kintu cy'umutsima kigumaneka kuko tugiye kukivugaho turebe icyo byashushanyaga hanyuma arangije abahatesite ya kabiri ku munsi w’isabato saa bato noneho abemerera kujya batora iby'iminsi ibiri ku munsi wa gatandatu kuko ku munsi wa karindwi bitazagwa kugira ngo babashe kurya muri iyo minsi ibiri iki kintu cy'ikigeragezo cyangwa cya tesite yo ku isabato bato nacyo kirabatsinda kuko ku munsi wa karindwi babyutse bajya gutora ibyo kurya ubundi ari yabo cyane cyane kuko baba begispekitinga ko abantu batanasomye isezerano rya kera iba ari ukukubwira ngo niba uwiteka yarababwiye ngo nkwibuke umunsi w'isabato nuko bawuhoranye bari bawuzi kuva kera kuko isabato yatangiriye mu ijoro ariko impamvu yabibabwiye ni uko yari yarabahaye isabato mu gice cya cumi na gatandatu abagerageza kubara ibihe bavuga ko hagati yo kumanuka kwa kw'amana ubwa mbere no kuza kw'ibisate by'amabuye hanyuzemo igihe kijya akungana n'ukwezi ariko uko kwezi kose bari bakumaze bubahiriza isabato kuva igihe manu yamanutse mu ijuru bwa mbere bahawe itegeko rijyana namanu ari ryo tegeko ry'isabato ariko kandi jambo ry'imana rikavuga ngo ibyo byombi ayo mategeko y'iminsi itandatu uburyo bazajya batora ibyo ibyokurya ntibabiraze n'itegeko ry'umunsi wo kuwa gatandatu bagomba noneho gutora iby'iminsi iminsi ibiri kuwa karindwi ntibajye gutora ngo byaziye kugira ngo uwite kagerageza imitima yabo amenye yuko bazamwumvira ikigaragara rero mu gice cya makumyabiri deja itegeko ry'isabato ryo bari barifite kuko ryazanye n'umutsima wamanutse mu ijuru ariko se ibyo ngibyo byombi ari uwo mutsima wamanutse mu ijuru n'iyo sabato bahanywe n'uwo mutsima ndagira ngo umentone ko umutsima utaraza nta sabato yari ihari isabato yagombaga kuzana n'umutsima uvuye mu ijuru iyi saa bato bayitangiranye n'umutsima wamanutse mu ijuru uyu mutsima utaramanuka batarahabwa amantu porovijeni y'imana itaraza mu buryo yasemburizaga iby'umwuka bizaza n'iyi saa bato yari itaraza ibi rero byashushanyaga iki munyemere dusome mu gitabo cya yohana tuba duhereye mu bice bitanu ariko amasaha yatugendanye ndaza gusa gusoma igice cya gatandatu umurongo wa mirongo itanu na kane ngere kwa mirongo itanu n'umunani ijambo riravuga ngo urya umubiri wanjye uwo ni umwamiyesi uri kuvuga akanywa amaraso yanjye aba afite ubugingo buhoraho nanjye nzamuzura ku munsi w'imperuka kuko umubiri wanjye ari ibyo kurya by'ukuri n'amaraso yanjye ari ibyo kunywa by'ukuri urya umubiri wanjye akanywa amaraso yanjye aguma muri njye nkaguma muri we nkuko data uhoraho yantumye nanjye nk'abandiho ku bwa data niko unjya nawe azabaho ku bwanjye mirongo itanu n'umunani uyu wo mutsima wavuye mu ijoro si nk'uwo sekuruza abantu bariye bagapfa ahubwo urya uyu mutsima azabaho iteka ryose haliluja bene data imana yamanuye umutsima mu ijoro mu gihe cy'abisirayeri kuko twabonye ko isezerano imana yagiranye n'abisirayeri ryari rishingiye ku bintu bigaragara bifatika ariko bishushanya iby'umwuka ibyiza bizaza hanyuma byari bifitwe na kirisito niyo mpamvu yabahaye isezerano rimeze nk'igicucu kugira ngo twebwe abazamwizera tuzakire rya sezerano rero wo mu buryo bw'ubuzima mu buryo bw'ukuri hanyuma Yesu abibutsa wa mutsima baririye mu butayu arababwira yarimo abasobanurira icyo wa mutsima washushanyaga arababwira ngo n'inge mutsima wamanutse mu ijoro niba ushaka gusobanukirwa ibi bintu neza n'amagambo yesu yakoresheje abivuga n'uburyo bari bizeye yuko mesia naza koko aza habaho ikimenyetso nk'icyo monse yavuze kubera ko Mose yavuze ngo nyuma yanjye Imana izaboherereza umuhanuzi umeze nkange uwo nguwo yavugaga ni mesihe bari bategereje bari bazi yuko mesihe azakora ibitangaza bibibutsa ibyo Mose yakoraga muri ibyo rero bamusabye ikimenyetso mu gice cya gatanu niho yatangiriye kubabwira yuko ari we mutsima wamanutse uva mu ijuru kandi uwo mutsima ngo ntabwo umeze nka wa wundi basekuruza abariye bagapfa kuko uriya mutsima wari igishushanyo cy'umutsima nyakuru utanga ubugingo uwo mutsima ari wo kirisito yesu noneho arababwira ngo mutsima wamanutse uva mu ijuru kandi noneho ntandukanye na wa mutima basekuruza abantu bariye barangiza bagapfa ahubwo avuga ibyo umutsima ari wo yuko urya uwo mutsima atazapfa habe na gato ko ahubwo azabaho iteka ryose kandi azamuzura ku munsi w'imperuka bene data iyi mpani ni iyasemburizaga kirisito yesu iyo turi mu rugendo iyi si ntigereranywa n'ubutayu mu butayu dukeneye uyu mutsima w'ubugingo kandi dukeneye kujya tuwurya ku kigero gishyitse kandi buri munsi niyo mpamvu yesu kirisito yongera kwivuga nk'ijambo ry'imana kugira ngo umenye neza ushaka kurya uwo mutsima wuryate ushaka kurya uwo mutsima mbese yawuryate arangije aravuga ngo jambo ry'imana niba ushaka kurya uwo mutsima ukeneye gufungura buri munsi buri uyu munsi kandi ku kigero cyuzuye nk'uko nabo bagombaga gutora iby'umunsi umwe niko nawe ukeneye kujya wuzura ijambo ry'imana rijyanye n'uwo munsi apana gusitaka utigewe nzajya ndisoma rimwe mu kwezi reka da utigewe nzajya nsoma ijambo ry'imana rimwe mu cyumweru reka da buri munsi buri munsi buri munsi hari umutsima w'ubugingo dutaba yaguteguriye ni ngombwa ko urya uwo mutsima kandi ntuwuraze ngo uzawurye ejo kuko ejo hazaza ejo naho hari ikigero cyahagenewe ejo naho hari porusiyo yaho uyu munsi ukeneye kurya umutsima w'ubugingo ejo ukarya umutsima w'ubugingo ejo bundi ukarya umutsima w'ubugingo buri munsi buri munsi ukarya icyagenewe uwo munsi uhawe n'umwuka kimanutse mw'ijoro amagambo Yesu atubwira yaratubwiye ngo amagambo mbabwira ni iyo mwuka kandi niyo bugingo niba ukeneye guhaga umutsima mutanga ubugingo ukeneye kurya porisiyo y'umunsi buri munsi buri munsi ukihata ibyanditswe byera kandi ukigishwa n'umwuka wera ariko turi kuvuga cyane ku isabato isabato yazanye n'uyu mutsima wavuye mu ijuru byashushanyaga uburuhukiro kirisita azazana na igihe tuzaba tumaze kurya kuri uwo mutsima nicyo gihe cyonyine tubasha kwinjira mu buruhukiro nyakuri ahandagaruka muri ya sabato ya kereyasiyo yesu kirisito cyangwa cyangwa se reka mvuge uwiteka yakoze umurimo wo kurema ibyagombaga kuremwa byose amaze kubiremaremera umuntu kugira ngo agendere muri byo arema umuntu bucya ari isabato nta yindi mirimo yari asigaje gukora nyuma yo kurema umuntu niyo mpamvu iyo tumaze kugera muri kirisito Yesu tumaze kuvuka ubwa kabiri natwe tuba turuhutse imirimo yacu yose nk'uko uwiteka yaruhutiye uko tuba dushoje ya mihate yose kaga tunamwere twakoreraga mu byaha kuko ijambo ritubwira neza yuko icyo gihe tuba dupfuye ni kirisite uba ugiye kubaho muri twebwe twebwe tuba dushoje imirimo yacu ya kamere kirisite agiye gutangira imirimo y'umwuka muri twebwe ubu nibwo buruhukiro nyakuri niyo mpamvu yesu yavuze ngo abarushye n'abaremerewe muze mu nsange ndabaruhura haleruruya kubera ko niwe wenyine ubasha kuturuhura imitwaro twikorezwa na kamere yacu imitwaro twi ikoreshwe n'isi imitwaro twikorejwe n'ibyaha yesu kirisita yituruhura dusaba gupfa kugira ngo abeho muri twebwe dusigare tubayeho kubwe nta yindi mirimo tuba tugifite gukora ku bwacu ahubwo kirisito niwe usohoza imirimo y'imana muri twebwe twebwe tuba twinjiye mu isabato nyakuri ari iyo kuruhukira muri kirisito Yesu kandi noneho atubikiye n'ubundi buruhukiro bw'isabato atubikiye n'ubundi buruhukiro tuzinjiramo tutakiri mu kurushywa n'uyu mubiri ahubwo neza neza twinjiye mu buruhukiro nyakuri aho ikibora kizaba cyambitswe kutabora mwene data mukundwa muri kirisito y'esu icyazanye n'umutsima w'ubugingo cyashushanyaga ikizakurikira umutsima w'ubugingo kirisito niwe mutsima wavuye mu ijuru kandi noneho nk'uko isabato yazanye na n'amanu niko kirisito yatuzaniye uburuhukiro umwana w'imana akeneye kugira ngo abeho muri ubu buzima yaravuze muri matayo igice cya cumi na rimwe umurongo wa makumyabiri n'umunani na makumyabiri n'icyenda aravuga ngo mwese abarushye n'abaremerewe ni muze munsange ndabaruhura mwemere kuba abagaragu bagaragubanye munyigireho kuko ndi umurwa neza kandi noroheje mu mutima n'amwe muzabona uburuhukiro mu mitima yanyu hareroya benedata iyo tubonye uyu mutsima wavuye mu ijoro tubona uburuhukiro mu mitima yacu nk'uko bano bisirayeri babonye umutsima wavuye mu ijoro uribwa mu buryo bw'umubiri bakabona uburuhukiro mu buryo bw'umubiri niko natwe twabonye umutsima wavuye mu ijoro uribwa mu buryo bw'umwuka tukabona uburuhukiro mu mitima yacu mu buryo bw'umwuka haliluya bene mu nyemerere rwose umuntu wese wo muri twe asobanukirwe yuko abisirayeri bahawe isezerano ryari igicucu cy'ibyiza bizaza ariko umubiri wabyo ukaba ufitwe na kirisito bwibyo kuko iryo sezerano ryari igicucu gusohora kwaryo mu buryo bw'umubiri bugaragara hariluye ariko noneho uko gusohora mu buryo bw'umubiri kwashushanyaga ibyo twebwe tuzasohorezwaho mu buryo bw'umwuka ariko uko noneho byo bitagaragara babonye uburuhukiro bw'imibiri yabo n'ibyo koko uwo munsi ntibavunikaga mu buryo bw'imibiri ariko se n'inde wabashaga kubatura umutwaro w'ibyaha wari mu mitima yabo uko kuruhuka mu buryo bw'imibiri twashushanyaga uburuhukiro kirisito yesu umutsima wamanutse uva mu ijoro uwo twebwe turya tukizera yuko tutazapfa na hato niyo mpamvu bene data iriya nyigisho ya sorusilipu ngenda ndushaho kuyumva uko nkomeza kuvuga ku nyigisho za madamu wayiti ntibishoboka ko madamu wayiti yari kwigisha yuko dufite ubuzima buhoraho muri kirisito kandi arimo atanga ikiruhuko cyo mu buryo bw'umubiri aho guhabana ikiruhuko cyo mu buryo bw'umwuka kirisito yaduhaye kuko iki kiruhuko kituruhura mu bwoba bw'urupfu kuko tuzi yuko tutazapfa ariko baruhukaga mu buryo bw'imibiri bagakomeza gutinya urupfu ariko twe ntitukiri mu bubata bwo gutinya urupfu kuko ubugingo buhoraho buri muri twebwe deja abamaze kwakira uburuhukiro mu mitima yabo icyama ibi bintu bikumvikana icyama imana ikanyura muri iri jambo ikabohora abantu baboshywe n'uyu mudamu Imana ikanyura muri iri jambo igasobanurira abantu ibyanditswe byose mu gitabo cy'abagaratia ibyanditswe byose mu gitabo cy'abaheburayo ibyanditswe byose mu gitabo ba kabiri igice cya gatatu Umwami Yesu, amaze kuzuka muri ruka igice cya makumyabiri na kane yicaje abigishwa be ababwira amagambo akomeye ngiye gusorezaho twavuze yuko turi kureba imitego irindwi umudivantiste ashobora kugutega wayigwamo akagusubiza mu bubata bw'amategeko ugahinduka ikivume ku bwayo ariko bitewe n'amasaha no kuba mba mfite ibyanditswe byinshi nifuza kubasangiza kugira ngo twese tube ekipe kuko ibyo bintu nta muntu bitageraho niyo mpamvu ikiganiro mbonye uyu munsi tuvuze ku mitego ibiri gusa ariko nshobora kurarankoze ikindi kiganiro cyangwa ejo kugira ngo turangize iyi mitego yose uko aririndwi ubundi tube ducumbikiye aho ikijyanye n'isabato tube dusigaje kwakuboko kw'ibumoso kundi kuko ubutumwa bwa bwamarayika wa gatatu bufite amaboko abiri uko iburyo n'isabato ya niyamesaje yose ijyanye n'ibyo kurya n'ibyokurya bahita heth refomatin tubeari dusigaje ubundi turebe no ku yandi madini yo mu kinyejana cya cumi n'icyenda amaze kuzuka rero abwira abigishwa be ku murongo wa mirongo ine na kane muri ruka igice cya makumyabiri na kane arababwira ngo ati aya niyo magambo nababwiraga nkiri kumwe namwe yuko ibyanditswe byose kuri jye mu mategeko ya monse no mu byahanuwe no muri zaburi, bikwiriye gusohora maze abungura ubwenge ngo basobanukirwe n'ibyanditswe ati niko byanditswe kuri kirisito arakomeza ibyanditswe byose kuri we hehe mu mategeko ya mose muri zaburi no mu bahanuzi mwene data amategeko ya monse yanditse ibya kirisito amategeko ya mose nta kindi yavugaga yavugaga ibya kirisito usubiye hejuru ku murongo wa makumyabiri na gatandatu yenda nuwa makumyabiri na karindwi arababwira ngo none se cristo ntiyarakwiriye kubabazwa ngo abone kwinjira mu bwiza bwe atangirira kuri monse no ku bahanozi bose abasobanurira mu byanditswe byose ibyanditswe kuri we mwene data monse yanditse kuri christ ibyo monse yanditse yabyandikaga ari nk'igicucu kibizasohorera kuri christ yesu birimo ibijyanye n'iminsi n'imigenzo n'andi mategeko yose yewe na ya mategeko ari morale iyo tugeze muri kristo dusanga yarasohoreye muri we wakaduhindukira gukiranuka kw'Imana mu buzima bwacu ngo ahera kuri mose niba usoma ibitabo bya mose ntubonemo kristo ukeneye kwa kungura ubwenge kugira ngo usobanukirwe ibyanditswe byose kuri we mu mategeko ya mose niba usoma azaburi ntubonemo kristo ukeneye yuko akungura ubwenge nkuko yabwunguye abigishwa be nk'uko agenda abwungura bamwemereye kugira ngo usobanukirwe ibyanditswe byose muri zaburi kuri we nibyanditswe byose mu bahanuzi kuri we uhereye kuri Mose nyamara monse nta hantu uzasanga ari kuvuga ngo dore misiyazaza reka da monse yavugaga isabato ari kuvuga kirisito yavugaga ibitambo ari kuvuga kirisito yavugaga imboneko n'ibindi byose yavugaga yabaga byerekeza kuri kirisito yabwiye yabwiye abanyedini muri iyo hantu ibice bitanu arababwira ku murongo wa mirongo itatu n'icyenda arababwira ngo murondora mu byanditswe kuko mwibwira ko muri byo arimo mufite ubugingo buhoraho kandi aribyo bimpamya nyamara mwanze kuza nk'undi ngo muhabwe ubugingo buhoraho wibuke ibyanditswe bano bantu bari bafite ni monse nabahanuzi na zaburi zaburi irimo n'ibyari ibitabo byose by'ubwenge bya salomo n'ibyo bitabo bari bafite nibyo barondoragamo mu byanditswe ngo bibwira yuko muri byo arimo bafite ubugingo ariko bakanga kuza kuri kirisito kandi ari aribyo bimuhamya iyaba waruzi kwiyo sa aba atihamya kirisito warekeraho kurwa inyuguti ukajya ku isabato nyakuri ugahabwa uburuhukiro bwo mu mutima ntuzigere ubone uburuhukiro bwo mu mutima wawe utarizera ko ufite ubugingo buhoraho kandi ubwo bugingo ntuzigere ubone utaravuka ubwa kabiri ngo ikibyarwa n'umwuka ari wo wa mwuka upfuye muri wowe ubyarwe n'umwuka wa kirisito arakomeza ngo nyamara mwanze kuzaho undi ngo muhabwe ubugingo buhoraho sincake ishimwe ry'abantu ariko mwebwe ndabazi yuko mudakunda imana mu miti imitima yanyu naje mu izina rya data ntimwanyemera ariko undi azaza muzamwemera aho yavugaga nti kirisite uzaza bakamwemera mbese mwabasha kwizera gute kandi mumaranira gushimwa n'abantu mu cyimbo cyo gushaka ishimwe riva ku mpanu ubwayo mwe gutekereza yuko nzabarega kuri data kuko hariho ubarega ndetse n'imonse uwo mwiringiye iyo mwizera mose uyu munsi ndashaka kubwira cyane abantu baburanira ibintu bya monse nyamara ntibabone kirisito muri byo ndagira ngo umfashe wumvire ijambo turyumvane kandi ntumbwire ngo kuko uvuga izina rya yesu ngura mwizera iyo waba umwizerwa ubona kirisito mu byo monse yanditse kandi uyu munsi uracyafite amahirwe yo kubaza kirisito uti mbese monse koko yandika ibi bintu ni we yandikagaho arababwira ngo mwe gutekereza yuko nzaba arega kuri data kuko hariho ubarega ndetse iyo mwizera mose nanjye muba mwizeye kuko ari ibyange yanditse urashaka kumenya ikintu Mose yanditse nta kindi yanditse uretse icya kirisito Mose yanditse ibya kirisito ntibyagombaga gusohorera kuri we. none kirisito yaraje ushaka kugumana na cya gicucu cyamushushanyaga kandi ukumva wafata no kuri kirisito ariko abagarati ya gatanu pawuro rwose yabisobanuye neza ngo ushaka gutsindishirizwa n'amategeko uwo nguwo aba atandukanijwe na kirisito rwose haliluja icyamu uyu munsi ugatekereza ubugingo bwawe nk'ubw'agaciro kandi ukibuka ko butazabazwa madamu wayiti ubugingo bwawe ni wowe buzabazwa ntabwo buzabazwa madamu wayiti gehinomi izakwasamira wowe wenyine ku mirebunguri kandi ntabwo uzashiraho rwose nk'uko yabikwigishije yakubwiye ko gehinomu ngo itazabaho afite dogitirine yitwa nilesheni cyangwa se byaba indi byitwa gushyiraho nyine nk'ibyo abayeho vuba bizera batizera yuko gahinoma ari iy'iteka ryose ariko ni ikinyomusubire mu butumwa bwa marike wa gatatu ubwo yatuye isitinze akabuhinduriza akabuhindurura urasanga yarakubeshye kuko bibiriye iri kirere umuriro wo kubabazwa kwabo uhora ucumba iteka ndakwinginga utekereza ubugingo bwawe bube ubw'agaciro mu maso yawe nk'uko bwabaye ubw'agaciro mu maso ya kirisito bikamutera gusiga ubwiza gusiga ubwami gusiga icyubahiro akaza kugira ngo n'umwizera aguhe ubugingo buhora uhereye umunsi wamwizereyeho aravuga ngo iyo mwizera monse nanjye muba mwizeye kuko ari ibyanjye yanditse ariko se sinimutizere ibyuwo yanditse noneho n'amagambo yanjye muzayizera mute bene data monse yanditse ibya kirisito ibyo monse yandikaga mu mategeko byose byari igicucu cya kirisito kirisita abonetse ibyo ngibyo biba birangiriye aho ngaho ibyo mose yanditse biba bibonye gusohora kwabyo muri kristo yesu munyihanganire dore tuvuze ku mitego ibiri gusa ubu utaha tuzacumbukurira ku mutego wa gatatu uwa kan uwa gatanu tugere ku wa karindwi n'ibidukundira dusoze n'ibitadukundira tuzakomeza uko imana izagenda idushoboza mufatanye nanje gusenga bene data kugira ngo imana ikore ku mitima ya benshi imana yurure imitima ya benshi abantu bahishurirwe kristo mu mategeko ya mose bahishurirwe kristo mu buhanuzi no muri zaburi kandi imana yoroshye imitima y'amabuye ibi imitima y'inyama mu buryo yakwakira icy'umwuka ayigisha mu buryo yakwemera kuvuka ubwa kabiri nk'uko nikodemu yemeye akabaza ikibazo gisawundinga nk'ubwana arabaza ati none nasubira mu nda ya mpamane nkongera nkavuka ngo uwo umutima w'umuntu umeneka mu maso y'imana ni umutima utakita ku byo usanzwe wizera akabaza aciye bugufi akavuga ati ibi bintu ndumva ntari kubyumva nsobanurira Umwami umwamiyesi amusobanurira kuvuka ubwa kabiri icyo ari cyo n'ikivuka ubwa kabiri muri wowe kidashobora kuzabona urupfu niba warizeye kirisito yesu imana rero iduhana umugisha naho uba utaha hamwe no gusenga kwanyu imana izamfasha mbashe gucumbukura vuba kandi ubuntu bw’Imana buherekeza ubu butumwa mu mitima yaba bwakira bene data hari aho bigera nkaba nakoresha nakoreshatu isawundinga nk'aho ivugiye hejuru nk'aho iri kugukanga ariko n'ifuhe mfite mu mutima wanjye n'ifuhe ry'imana mfite mu mutima wanjye kubwo umuntu wafashe umusaraba wa kirisita awukoze isoni arangije azana kuwukoze isoni kwe kose arakugutsindagira urakwizera usubira mu byavuyeho agusubizamo ubwiza bwashizeho atuma utabasha guha ishuri rw'ubwiza budafeyidinga butajya bushiraho, butameze nka bwa bundi mose yari afite bwatumaga yitwikira mu maso aribwo bwiza bw'imana uyu munsi tureba nk'ababurebera mu ndorerwamo icyama imana ikaguha ishuri ra Umwami Yesu, akagutera amatsiko yo kujya gusoma mu byanditswe ukarondora mu byanditswe uherekejwe n'umwuka wera mu buryo bwatuma uhishurirwa kirisito naho uba utaha imana iduha n'umugisha yowakuvaho niwowe waremyisi n'ijuruyo uzategeka n'ibindi birema bizagewihora biguhimbaza abahuwe niyo bakuvaho niwowe waremye isi n'ijuruyo tegekami bindi vihema bizage vihona viguhimbaza zagumangoricho vatebeye uguhimbaza ngetekokuda